narangije kwiga. Wabuze akazi? Okay. Na amahirwe nageze kuba nabashije kugera hano hari imbaga y'abantu batandukanye muri sector zitandukanye. Ariko nagira ngo uwaba ufite ubufasha butandukanye amfashe kuko maze imyaka 2 ndangije kwiga. Wize iki? Nize agriculture. Wabuze akazi? No, nagerageze gukora ibishoboka byose mbasha umunsi ashize na rumwe nimereta ibintu bitandukanye byo kujya gushaka amakuru kuri tera ariko nakita nk'ikiraka cyararangiye. Ntabwo numva ikibazo cyerije. Wowe ufite warangije kwiga? Warangije kwiga? Yego president. Wize agriculture? Yego. Ibintu byombi bibiri bifite uburemere bwabyo. Kurangiza kwiga agriculture. Ntabwo numva ukuntu waba ufite ikibazo ushaka abantu hano bagufasha. Mwakoze cyane ni make nta kazi mfite, waba ufite ubufasha butandukanye yamfasha. Akazi. Swejo. Mareke twumvikane gato. Minister wa Youth, urubyiruko abantu bize kuri abafite ibintu byangombwa babura batakaza. Ariko uko numva bishobora kuba ari wowe wibuze kurusha kubura akazi. Hari Minister wa Agriculture hano? Yes. Umuntu nk'uriya yabura atakazi. Urashaka hari akazi ufite wahisemo ushaka cyangwa ni akazi kajyanye gusa n'ibyo? Uramuzi uriya? Ntabwo muzi Your Excellency n'ubwa mbere mubonye ariko ufite ikibazo cy'abakozi benshi ku buryo mutagira abantu batafite abamuha akazi. Your Excellency uretse n'uwo wacu wenda muri ministeri ariko dushobora no kumvikana uburyo ashobora no kuba yakwitangirira akazi ke. Ariko nta nubwo wenda twumvise n'ikibazo cyahari. Icyakubujije akazi cyabaye iki? Akazi kabuze iki? Nagerageje kwa applying hatandukanye nkakora ama examen karangira ariko nkategereza resultat. Ari ikintu okay. Ari gukora examen. Ariko warangije kwiga? Yego. Warangije kwiga neza? Yego. Agriculture? Yego. Kaminuza? Ikibazo kitugonga ni ikibazo kimwe Excellency. Warangije kaminuza? Kudasubiza ikibazo ni? Yego nanize kaminuza nararangije. Ikibazo nukutumva ukuntu waba arize agriculture warangije kaminuza hano mu Rwanda ukabura akazi. Ukananirwa no kuba washaka uburyo wishyiriraho akazi, ntabwo mbyumva. Ariko Minister uzamufashe uze ngwino nkwereke. Muhe ibyangombwa byawe mwumvikane uko azaba. Naho jewe narize agriculture nk'uriya narangije kaminuza. Cyambere arubwo bitaba ngombwa ko nashaka n'akazi ahubwo nakikorera. Kuko mba mfite ubwo bumenyi nasaba ubutaka nkahinga cyangwa nkorora bikavamo, ariko noneho no gushaka akazi kakabura byo simbyumva.